kuri uyu munsi uri ikana arangiye mu cyaro cya hirya no hino mu rutumva ingoma. Biroroshye ko ushobora kuvugana mu ijwi mu butumwa cyangwa se kurebana n'umuntu uri imahanga iyo mu Burayi, Amerika n'ahandi kure cyane bakumvikana nk'aho biri kuba ako kanya cyangwa se muri kurebana amaso ku maso. Nyamara ariko ntibyari byoroheye umuntu wo mu kinyejana cya 17 kumanura. Vuga nyuma y'ikinyejana cya 18 ibyo byabaye amateka, kuko uyu munsi nge utuye mu mujyi wa Kigali shobora kuvugana cyangwa se nkabuta umwana wanjye uri mu byaro cyangwa mu mijyi ya kure. Bitansabye gusakuza cyane ngo ijwi rimugereho, ahubwo ari ugukanda ku rutsinga ibyo bitangaza bikaba. Shobora kuvuga ntiukagira ngo ni ugukabya mu mvugo. Nyamara uwagwa sogokuru wawe wo mu 1800 kumanura ngo umwumvishe ibyo byagusaba umwanya utari muke yakumirwa. Sobanukirwa urugendo, inkomoko, imikorere bya telefone guhera hakurwa iya mbere twakira sogokuru wazo kugeza uyu munsi, ndetse n'umumaro twese tuzi telefone ifitiye muntu. Ngo ayikaze nge ndi birwaga kuba prudence. Iyi ni Sango Star. Quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. Ubwo nokuvuga ko utazatungurwa nuko imyumbati n'ingano byahazaza, ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history. But why are such important images so grainy and hard to see? And we're getting a picture on the TV. NASA claims it's the result of 1960s technology. Waruziko mu myaka 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan. Iturika ryari rifite 100,000,000 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura umuri rw'izuba. Bivugwa ko iri turika ryaje no kwangiza ibimera byinshi cyane byaba aribyo byateje izimira ry'inyamaswa za dinosaur. Isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye, igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka, haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe n'uko utavugwaho rumwe ku inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo, kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro Sobanukirwa. Ingurukanabutumwa cyangwa se telefone ni igikoresho cy'itumanaho cyahimbwe n'Umwongereza Alexander Graham Bell afatanyije na Thomas Watson mu kinyejana cya 19. Hari ku itariki ya 10 Werurwe 1876, ni ukuvuga ko imyaka ingana n'ikinyejana n'igice cyayo byenda kugera n'imyaka 147 ishize, umuntu wa mbere avugiye kuri telefone bwa mbere. Nibwo Alexander Graham Bell yicaye mu cyumba amagara Thomas Watson, aho yamubwiye ngo: Mr. Watson, come here. I want to speak to you. Namwe mu mateka y'ingenzi yagiye aranga impinduramatwara ya telefone kuva kuri telefone yajyaga kuzura icyumba kugira kuri telefone benshi dutunze zijya mu kiganza kimwe, hari n'iyo wapfumbatiza umuntu ntayibone. Umushinga wa Bell watangiye ubwo yari arimo gushaka gukora udukoresho twinshi tw'igikoresho cya telegrafi. Telegrafi ni igikoresho cyakoreshwa mu gutumanaho ariko hakoreshejwe inyandiko gusa cyangwa se message. Aho uyu mugabo yabwiye inshuti ze ndetse n'abo mu muryango we ko ashaka telegrafi ishobora kohereza ubutumwa bwinshi icyarimwe. Aha niho byatangiye, iyo ubwo umwe muri bene wabo yumvaga igitekerezo cye yaje gufata amafaranga make mu rwego rwo kumutera inkunga arayamuha.
Icyari gihari nuko beri uyu mushinga wamunaniye gusa ntiyatsindwa niyava kwizima ubwo we n'inshuti ye Thomas Watson baje gukomeza baragerageza. Nibwo uyu mugabo beri yibutse ko mu mpeshyi yari ishize yarafite umushinga wo kubaka agakoresho gashobora gufata ijwi rya muntu kakarinyuza mu mashanyarazi kakarijyana kure icyo uyu munsi twakita telefone. Nyuma yo kwibaza ibi uyu mugabo yahise afata ya mfashanyo yari yahawe yo kubaka telegrafi iteye imbere ahita atangira kuyikoresha akora ku mushinga wa kano gakoresho yari yizeye ko kazajya gatwara ijwi rya muntu kakarivana mu mwanya umwe kakarijyana mu wundi ahari mu mwaka w'1875. Umushinga wari watangiye gukorwa ahagana mu mwaka w'1874 ariko ugakomeza kugenda usa n'udindira waje kugera mu 1875. Thomas na Berry bakomeza gukora cyane nyuma Berry yaje guhura n'uwitwa Joseph Henry. Yumva igitekerezo cya Berry aragikunda amuha amagambo amutera imbaraga ndetse n'inyunganizi ashingiye ku kuntu yumvaga umushinga we ari mwiza. Gusa wibuke ko Berry yari afite abantu bamuha amafaranga yo gukora telegrafi ikora mu buryo bwinshi. Umwe muri bo yari Gardner Green Hubbard wari mwene wabo gusa uyu ntabwo yaraziranye na Joseph Henry. Ibi byatumye aba baterankunga bose nta n'umwe umenye ikiri kujya mbere kuko Hubbard yari azi ko Berry ari kubaka telegrafi. Kuryama kuri Berry mu gihe kingana n'umwaka mu buzima byabaye inzozi kuri we hamwe na Thomas kugeza bageze ku muhigo hari kuva mu 1875 kugeza mu 1876. Ibi byose babikoreye muri laboratwari na n'ubu yabaye ubukombaho yitiriwe iki cyogere cyagize uruhare ndetse n'ubwitange mu gukora iki cyuma ngurukanabutumwa benshi dusigaye twita ubuzima bwacu. Ushobora kwibaza uti ese byagezeho telefone yakozwe bwa mbere yakoraga gute? Berry yatangiye kubona ko igitekerezo cye cyo gukora igikoresho gifata ijwi ry'umuntu kikarishyira mu buryo bw'amashanyarazi bishoboka igihe yari arimo gukora kuri telegrafi agana mu kwezi kwa karindwi mu 1875. Nibwo yatangiye kumva ibiciro by'uko umushinga wabo wakunze. Ahagana mu ntangiriro z'1876 Berry na Thomas bakomeje kubona ko bazatsinda urugamba batangiye nibwo ku itariki ya 10 nyirizina werurwe 1876. Berry yari ari mu cyumba kimwe niko gukoresha cya gikoresho bari barakoze twe twaje kumenya nka telefone aterura ijwi ahamagara Thomas agira ati Mr. Watson come here I want to speak to. Aya niyo magambo ya mbere yavugiye kuri telefone bwa mbere. Ubundi uko telefone zikora magingo aya ntabwo bihabanye n'uko byahoze kuko byose inzira bikoramo zijya gusa nuko ubu bisa n'ibyateye imbere cyane kurusha kera. Ni ukuvuga ubundi umuntu iyo avugira kuri telefone ubwayo iba yifitemo agakoresho gashobora gutuma ifata ijwi ikarijyana mu buryo bw'amashanyarazi ariko bukaba buri mu mibare ariyo 0 and 1 cyangwa 0 na 1 noneho nyuma rikagenda rinyuze mu cyo twakita umuyoboro ariwo ugizwe n'iminara ndetse n'icyo twakita ibiro by'itumanaho bakabanza bakareba niba uhamagaye abyemerewe. Iki cyiciro iyo kirangiye bahita bafata bwa butumwa butambuka bukagera ku munara w'ahantu umuntu uhamagaye aherereye byahagera umunara ugafata bwa butumwa ukabujyana kuri telefone y'uhamagawe. Iyo bigeze kuri iyi telefone y'uhamagawe hari igikoresho nacyo gihita gifata rya jwi rije riri mu buryo bwa 0 and 1 rikarihindura mu buryo bw'ijwi risanzwe gusa ibi biba mu gihe gito cyane. Uko iterambere ryagiye ribaho uko imyaka yagendaga itambuka ni nako ubwo bukorikori bushingiye kuri telefone bwagendaga bwiyongeraho udushya dutandukanye tugamije kunonosora iryo koranabuhanga. Nko mu 1876 muri uyu mwaka nibwo Alexander Graham Bell yatsinze icyo gitego nyine uwo bita Elisha Gray nawe wari ufite umushinga wo gukora telefone bwa mbere. Muri uyu mwaka nibwo umuntu bwa mbere yavugiye kuri telefone mu mateka y'isi. Mu 1879 nyuma y'imyaka ibiri ikozwe abantu batangiye kujya bahamagara buri wese afite nimero imwanditseho nk'uko bimeze uyu munsi. Naho mu 1888 Amont Hayes ikigiye nibwo yavumbuye batiri zagikoreshwa muri buri telefone byaje bisimbura iby'uko bakoraga zicometse gusa ntabwo byamaraga akanya kanini ariko byari bisimbuyeho ku buryo bari basanzwe bakoresha.
Naho mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri, uyu mwaka nibwo icyogajuru cya mbere cy'itumanaho cyagiye mu isanzure, kandi ni nayo yaje ari nk'intwari ikomeye mu itumanaho rishingiye kuri telefoni. Naho mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, muri uyu mwaka nibwo ikigo cya Motorola cyakoze telefoni ya mbere ngendanwa, dore ko iza mbere y'iyo myaka zabaga ari ibintu biteretse ahantu hamwe, nk'uko tubikesha mytel.com ndetse na dobusiness.com. Umugabo witwa Martin Cooper, umuyobozi mukuru w'uruganda rwa Motorola, niwe wavugiye bwa mbere kuri telefoni igendanwa, hari mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu. Icyo gihe ngo yahamagaye umuyobozi w'isosiyete yitwaga ANTTS Bell Labs, ikaba yari mukeba wa Motorola, sogokuruza wa telefoni zigendanwa, ni telefone yitwa Dynatac 8000X yakoreshejwe bwa mbere na Cooper, umuyobozi mukuru wa Motorola. Iyo telefone yashyizwe mu cyamunara mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane, igurishwa ibihumbi bine by'amadolari. Telefone ya Dynatac yafataga amasaha icumi kugira ngo batiri yayo yuzuremo umuriro. Nyuma hashize imyaka ya mirongo itatu n'itatu, telefone igendanwa ivumbuwe. Umuhanga kabuhariwe mu ikoranabuhanga ry'itumanaho, nyakwigendera Steve Jobs, nawe yatunguye abandi bahanga mu itumanaho ubwo yahamagaraga akoresheje iPhone ya mbere amaze gushyira ahagaragara mu mujyi wa San Francisco. Yabikoreye mu nzu mberabyombi yari yuzuyemo abanyamakuru bari baje gukurikirana iryo koranabuhanga. Kuva mu mwaka igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu kugeza uyu munsi, telefoni igendanwa yagize impinduka zitangaje cyane. Iva ku gikoresho kinini cya plastiki igenda ifata andi masura, igera ku kantu gato gasa na mudasobwa ntoya cyane yo mu ntoki, kandi ari nako gakoreshwa ibintu byinshi bitari uguhamagara no kwitaba gusa, ahubwo ishobora no gukoresha internet ikanafata amafoto cyangwa video. Ariko na mbere yaho uko telefone ziza, hari uko byari bimeze. Nubwo itumanaho byari mu buryo bwa gakondo, ari bigoranye mu buryo bw'igihe n'amasaha, bishobora gufata igihe kirekire n'amasaha cyangwa se iminsi kugira ngo ubutumwa bugere kuri nyirabwo ariko bukamugeraho. Reka tuvuge nko mu mateka y'ibwami, mu gihe cy'ubukoroni cyane cyane, bagiraga bitwa pioneers cyangwa se aba messengers, bari bashinzwe gutwara ubutumwa buva cyangwa bujya ahantu hatandukanye ku isi, ariko babaga bagiye no kwigira abo bami imiterere y'ibice bitandukanye by'isi. Muri rusange umwami yabaga afite intumwa cyangwa se messengers zigiye ziri ku misozi zitandukanye, ku ntera iringaniye umuntu abasha kwiruka, zagendaga ziherekanye ubutumwa bukagera iyo bujya budahagaze mu nzira. Abo bantu bitwaga imayamaguru. Siko bose bakoreshaga uburyo bwo kwiruka n'amaguru mu bihugu byose, kuko mu bwami bwa Roma babaga bifashisha amafarashi iruka cyane. Impamvu yo gukoresha imayamaguru ni uko zabaga zitwaye ubutumwa bw'ibanga ibwami badashaka ko bujya ku karubanda, ariko iyo byabaga ari amakuru asanzwe hifashishwaga abantu bafite amajwi aranguruye bakavuga wo ku musozi wo hakurya n'abakumva. Urugero nk'umuntu wapfuye bashakaga umuntu uhagarara ku gasozi ahirengeye akabwira abandi bari ku tundi dusozi, nabo bagahagarara ahirengeye bakabwira abandi bo ku dusozi two hirya yaho, gutyo gutyo ubutumwa bukageraho bujya. Nko mu Rwanda bitabo by'amateka yaho bikomeza bigaragaza ko hari naho bakoreshaga ingoma zikagira imirishyo itandukanye bitewe n'iki bwami bashakaga kubwira abaturage. Nk'urugero umurishyo w'ingoma y'impuru zihuruza abaturage kwitabira urugamba waba gutandukanye n'umurishyo w'ingoma ibika itanga ry'umwami cyangwa uwo kuvuga amacumu y'ingabo zatabarutse ku rugamba. Uburyo bw'itumanaho bwagiye bworoshywa no kujyana ubutumwa hifashishijwe imodoka zadutse ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana arindwi mirongo irindwi. Nyuma mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo ine na kane havumburwa imashini za telegram zoherezanya ubutumwa bw'ibimenyetso, umuntu yabisoma agakuramo amagambo afite ubusobanuro. Nyuma y'imyaka mike mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo irindwi na karindwi, uwitwa Alexander Graham Bell yavumbuye telefone ya mbere yo mu biro cyangwa mu rugo ikoresha urutsinga, ariko iyo telefone yakomeje kunganirwa na telegram, imodoka n'indege mu kuvana ubutumwa hamwe bujya ahandi. Iri tumanaho ryose ariko ryakoreshwaga n'umugabo rigasiba undi bitewe n'uko ryifashisha ibikoresho n'uburyo buhenze. Reka tugaruke kuri telefone ya mbere yo mu nzu yaje kuvumburwa mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo irindwi na karindwi. Naho igitekerezo cyo gukora telefone zigendanwa cyagizwe bwa mbere n'uruganda rw'Abanyamerika Motorola rukora ibikoreshwa n'amashanyarazi electronic mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine. Icyo gihe abatuye isi muri rusange bari bakomeje gutumanaho bakoreshejwe kugenda n'amaguru cyangwa kohereza intumwa, itumanaho rya telefone zitwa fix, iposita no kugenda mu modoka bigaharirwa abifite n'abajijutse. Reka nanone turebe iyaguka ry'itumanaho rya telefone mu gihugu cy'u Rwanda.
mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'umunani nibwo habaye umwaduko wa telefone zigendanwa mu Rwanda. Nibwo sosiyete y'itumanaho ya MTN yazaga gukorera mu Rwanda, akaba aribwo umunyarwanda bwa mbere yatunze telefone igendanwa. Telefoni za mbere mu Rwanda zabanje mu bayobozi bakuru b'ibihugu zigenda zimanuka zigenda muri rubanda gake gake uko imyaka igenda ishira. Aho uburyo bwo guhamagara no kwitaba byombi byari bihenze kuko umuntu yaguraga ikarita yo guhamagara y'amafaranga 2500 ndetse niyo kwitaba 2500, kandi zombi zikamara ukwezi kumwe gusa. Bitewe no guhenda kwa telefoni ubwazo n'amayinite yo guhamagara, haje gukoreshwa telefoni za rusange zo zitwaga tuvugane, nyuma ziza kwitwa Tera Imbere. Ubwo andi masosiyete y'itumanaho nka Tigo na Airtel abaraje, ikiguzi MTN yari yarashyizeho cyo kwitaba kiba gikuweho ndetse n'icyo guhamagara kigenda kigabanyuka kugeza uyu munsi, aho umuntu ashobora kugura amayinite y'amafaranga 100 cyangwa se no munsi yayo. Byinshi mu byaranze telefone zigendanwa mu Rwanda nizabura kugaruka ku ngorane no guhuzagurika kwabayeho ubwo ikoranabuhanga rya telefone ngendanwa ryazaga ritari rimenyerewe. Mu myaka irenga 20 telefone igendanwa imaze igeze mu Rwanda, ubuzima bwarahindutse ku buryo umumaro wawo warenze guhamagara no kwandikirana ubutumwa bugufi. Ubu telefone ikaba yarabaye ishingiro ry'imibereho ya buri munsi. Uretse kuba igikoresho cyo gutumanaho no kumenya amakuru y'ibibera hose ku isi, telefone ni banki umuntu abitsa amafaranga ndetse ikayimaze gusimbura inoti n'ibiceri umuntu yitwazaga ajya guhaha no kwishyura ibintu na serivisi zitandukanye. Ibyo ni byinshi twavuga kuri telefone, ariko reka turebere hamwe ese ibintu bitangaje mu ikoreshwa rya telefone hatari ibyo twavuze haruguru byaba ari nk'ibihe. Kugeza ubu telefone ni igikoresho cya buri munsi mu bikorwa bitandukanye. Kuri bamwe zisigaye zarabaye ubuzima bwabo, iyo tutazifite ubuzima burahungabana. Reka twivugire kuri telefone ko ari igikoresho gikoreshwa mu bikorwa byacu bitandukanye byinshi byiganjemo ibifite inyungu, yaba iziterambere hakazamo n'ibyo kwishimisha. Urubuga rwa colacreative.com ndetse na nbcnews.com ndetse n'izindi, ku bushakashatsi bakoze bavuga byinshi bijyanye n'uburyo umuntu akoresha telefone ndetse n'ibindi bitangaje ushobora kuba wibaza ku ikoreshwa rya telefone ngendanwa. Urugero, rimwe n'ibice 60% y'abakoresha telefone ku isi barwaye indwara ya nomofobia iterwa no kuba imbata ya telefone. Iyi ni indwara yadutse mu myaka ya vuba kubera ko nta hantu wari kuyibona mu myaka ya kera na telefone zabagaho. Ijambo nomofobia rituruka kuri no mobile phone phobia. Ese waba warigeze kubura telefone yawe ukayishaka ukayibura, umutima ukagusimbuka kandi uyifite mu ntoki? Ese umuriro waba warigeze kugushirana ugahangayika bikomeye kumva ubuze amahoro? Niba byarakubayeho urwaye nomofobia, ni indwara iterwa no guhora uhangayitse wibaza uko waba udafite telefone cyangwa se ugahangayika mu gihe yagize ikibazo runaka. Abashakashatsi bo mu Bwongereza basanze iyi ndwara iri ku kigero cyo hejuru cya 50% na 60%, haba ku bagabo, abagore ndetse n'urubyiruko rufite telefone muri icyo gihugu. Ku isi abahanga bavuga ko kimwe mu cya kabiri cy'abatunze telefone baba bafite iyi ndwara, kandi imibare yabo igaragaza ko abafite telefone zigezweho bazirebaho nibura inshuro 34 ku munsi bikanga ko zatakaye, bazibye cyangwa se zagize ikibazo runaka. Bavuga kandi ko 75% by'abafite iyi ndwara bakoresha telefone zabo cyane mu gihe bari mu bwiherero. Nomofobia nubwo itari ku rutonde rw'indwara zisanzwe ariko iyo yitwa indwara yo mu muti iterwa n'ikoranabuhanga cyangwa no kubura iryo koranabuhanga. Nubwo ikoranabuhanga ari umugisha ariko ku rundi ruhande rishobora no kuba umuvumo. Usanga muri iterambere ry'ikinyejana cya 2021 abantu benshi batunze telefone zigezweho na tablet bagahura na interineti inyaruka kugira ngo hataza kugira ikibacika ku mbuga nkoranyambaga. Nubwo bimeze bityo, uko kuyikunda cyane kutayifasha hasi ngo biterwa n'ubwoba buba bwaramaze kubinjiramo, bakumva badashobora kubaho na kanya gatoya badafite telefone. Niho hahandi uzasanga umuntu asohoka mu rusengero akajya guhugira muri telefone cyangwa akarya ayirebamo. Ku isi bavuga ko kimwe cya kabiri cy'abatunze telefone baba bafite icyo kibazo, kandi imibare y'abahanga igaragaza ko kuba bafite telefone zigezweho bazirebaho nibura inshuro zigera kuri 34 ku munsi. Indi mibare igaragazwa n'abashakashatsi nuko nibura impuzandengo y'abantu batunze telefone bazirebamo inshuro 150 ku munsi, nibura ku muntu buri munota 6 areba muri telefone kuba abaye imbata ya telefone zabo. Ibi cyo bisobanuye nuko hari ababikora cyane hari n'ababikora gake, gusa icyegeranyo kitwereka ko tureba muri telefone zacu inshuro 150 ku munsi.
byagera kuri babandi bamaze kurwara nomofobia bikarenga kuko udashobora kumara iminota 3 atarareba muri telefone ye. Telefone ziri ku isi ziraruta umubare w'abantu batuye mu isi. Aha bavuga ko nibura habayeho gusaranganya telefone ku bantu batuye isi, nibura buri muntu yafata telefone imwe n'ibice bitanu. Ubwoko bwa telefone bukoreshwa cyane ku isi ni Samsung. 20% bya telefone zigurishwa mu isi ni iki kigo. Belo itangaza ko nibura hakozwe impuzandengo ku bakobwa biga mu makaminuza atandukanye, nibura buri wese amara amasaha 10 ku munsi. Aha bavuga ko hari nibura bakoresha igihe gito kimwe nuko hari abakirenza, noneho hakorwa impuzandengo bagasanga buri wese amara igihe kijya kungana n'igice cy'umunsi ari kuri telefone, ashobora kuba ari ku mbuga nkoranyambaga cyangwa ari kuvugira kuri telefone ye. 78% z'abatunze telefone bazikoresha batwaye imodoka. Aha ni ku bantu batunze telefone banafite imodoka batwara. Naho email 75% zifungurwa n'Abanyamerika bazifungura bakoresheje telefone ngendanwa. 70% by'urubyiruko rutuye isi bakoresha telefone mu kugura ibicuruzwa hirya no hino ku isi. 30% by'urubyiruko rutuye isi baha agaciro imbuga nkoranyambaga kuruta ibindi bikorwa bijyanye n'ubuzima cyangwa guhura n'imiryango yabo. Mu mwaka w'2018 abantu 2/5 bashaje batunze telefone bakoreshejwe mu gukora ubushakashatsi kuri murandasi. Ikigo cya Motorola nicyo cyakoze telefone ngendanwa bwa mbere ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 4 1973. Ibyo twabigarutseho, buri munsi hakorwa 100,000,000 za WhatsApp voice call. Mu kwezi kwa 2 nanone isi yose yizihiza umunsi mpuzamahanga uzira telefone igendanwa. Abanyarwanda n'abandi bose hirya no hino bazitunze bavuga ko bigoye kwitandukanya nazo kubera ko zamaze kwinjira mu mikorere y'imirimo itandukanye. Imibare y'urwego ngenzuramikorere RURA igaragaza ko mbere yo kwibohora kw'Abanyarwanda mu Rwanda hari telefone za fixe zigera ku 30,000 zonyine. Mu 2010 mu Rwanda hari hamaze kugera 40,000,000 zigendanwa 3,000,000 n'5,500,000. Mu mwaka w'2015 imibare yarazamutse igera kuri 1,800,000, naho mu mwaka w'2018 imibare yarazamutse igera kuri 990,000. Bitewe no kwihuza kwa bimwe mu bigo by'itumanaho, imibare yaragabanutse kuko imirongo ya telefone ubu ikoreshwa ari 990,500. Ubu aho waba uri hose mu gihugu ushobora guhamagara ku kigero cya 98% mu gihe abatuye aho murandasi iboneka bagera kuri 93%. Abakoresha murandasi yo muri telefone ni 5,900,000, ni mu gihe abarenga 90% bakoresha serivisi zo guhererekanya amafaranga hifashishijwe telefone zigendanwa. Ntabwo ari byo gushidikanya ko telefone zigendanwa ari igice kinini ku buzima bwacu bwa buri munsi, kugira ngo tuvugane n'abakunzi bacu, dukora akazi kacu, ndetse no kuruhuka mu gihe cya ngombwa dukenera telefone. Tugendeye ku by'abashakashatsi ndetse n'abahanga banditse kandi bavuze, twabakusanyirije ibi bimwe mu byo mutari muzi ku bijyanye na telefone ngendanwa dukoresha mu mibereho yacu ya buri munsi. Telefone zigendanwa ntabwo ari ikintu cyoroshye kugura bitewe n'ubwoko bwayo, ariko mobile ya mbere yagurishijwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari mu 1983 yagurishijwe n'uwitwa Martin Cooper, ari we wari warayihimbye, ariko yafashwe nk'ihendutse kubera icyo gihe yari igiye gukoreshwa. Ni byinshi umuntu yavuga kuri iri koranabuhanga ngurukanabutumwa, ariko sinasoza nakubwiye ko telefone igendanwa, telefone yawe ikoranye ikoranabuhanga riruta iry'icyogajuru. Ugende ku dukoresho ifite tuzwi nka chips na processor muri mobile zacu, sosiyete ya Apple ya A15 Bionic ni iheruka gutangaza amakuru ko ari uko bimeze, kandi na Android nayo ikomeza ishimangira ku buryo bushya bwo gutunganya neza telefone bukenerwamo ibikoresho bifite ubushobozi buruta ubw'icyogajuru. Kuko kugeza ubu ikigereranyo cya telefone ngendanwa ubu gifite imbaraga zo gukora cyane kurusha mudasobwa zifashishijwe mu guhagarika icyogajuru cya Apple 11 nk'uko NASA ibivuga. Wakibaza ko telefone ya mbere igendanwa yapimaga uburemere bungana nk'ikiro. Telefone zigendanwa ku isi ya none zipima hafi 200,000, bigaterwa n'uburyo bushya bugenda bushyirwaho umunsi ku munsi mu ikorwa ryazo. Telefone ya mbere igendanwa yapimaga hafi ikiro, tekereza gutwara uburemere bungana n'ikiro mu mufuka.
ibi byose nubwo bubasha bwose muri iki gihe isigezemo hafi ya buri muntu ufite imyaka ibimwemerera atunze telefone igendanwa yabigezweho smartphone cyangwa izisanzwe ariko ushobora gusanga ari ibintu byinshi utaruzi ko telefone yawe ishobora gukora wifashishije code runaka no kuvuga uruhekano rw'utumenyetso n'imibare runaka ugakanda bigatanga igikorwa runaka bisobanuye ko ushobora gukanda code ya telefone yawe igakora ibyo utabashaga gutekereza bitewe n'ubushobozi yakoranywe nk'urugero akanyenyeri urwego 06 urwego ibi byagufasha kumenya imibare iranga telefone yawe igihe wayibwe akanyenyeri 33 urwego byo byagufasha kwirinda abantu bashobora gushaka guhamagarisha telefone yawe nta ruhushya ubahaye akanyenyeri urwego 33 urwego igihe ushaka guhamagara umuntu ariko ntabone nimero yawe naho ukanze akanyenyeri 276 akanyenyeri 385 urwego iyi code wayikoresha gusige wifuza gusubiza telefone yawe uko yari imeze ikiva mu ruganda ibyo benshi bakunze kwita guformata uwavuga udukoryo n'iterambere ry'impinduramatwara by'umwaduko wa telefone ngendanwa mu Rwanda no ku isi hose ntiyaturangiza kuko hari n'ibindi buri muntu ku giti cyazi yatangaho ubuhamya gusa uko iminsi ishira indi gataha ni nako abantu bagenda barushaho kumenyera no gukunda iryo koranabuhanga ari nako kurikoresha byoroha kandi bigatanga umusaruro kurusha mbere ndagushimiye cyane ngitwabanye mu nsobanukirwa y'uyu munsi ndi berwaga kuba prudence iyi ni Sango Style quand soudain c'est l'explosion la puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère ubwo nuko uvuga ko utazatungurwa nuko imyumbati n'ingano byahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka is one of the most recognizable in history but why are such important images so grainy and hard to see and we're getting a picture on the TV NASA claims it's the result of 1960s technology. Waruzi ko mu myaka 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan iturika ryari rifite 100,000,000 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura umuri rw'izuba bivugwa ko iriturika ryaje no kwangiza imera byinshi cyane byaba ari byo byateje izimira ry'inyamaswa za dinosaur isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi byose bikiyongera ku mpuha z'intambara kurangira ku isi no kubwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe kuri iki kiganiro sobanukirwa